Indege yari itwaye igikomerezwa iraguye. Indege yari itwaye visi perezida igeze mu kirere ibura control, ihita ihanuka butosho, ibarara hasi. Aya mashusho ubona kuri screen yawe arakwereka indege ya Air Force yaguye mu bihuru nyuma yo guturuka mu bicu. Iyi ni breaking news. Visi perezida wa Zambia yarokotse impanuka ikomeye ya kajugujugu ya gisirikare. Visi perezida wa Zambia uyu uri kwitegereza witwa Mutale Nalumango yarokotse impanuka ikomeye ya kajugujugu ya gisirikare yabaye nyuma gato y'uko ihagurutse mu karere ka Nakonde, aho uyu mugore ngo yari yitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza mu matora rusange ateganyijwe muri kino gihugu. Iyi mpanuka yabaye mu gihe Nalumango yari mu ruzinduko rwa politiki rugamije gushyigikira umukandida wa perezida Hakainde Hichilema, ushaka kongera gutorerwa kuyobora Zambia muri manda ye ya kabiri mu matora ateganyijwe kuri tariki ya 13 Kanama 2026. Amakuru atangwa n'inzego za gisirikare za Zambia avuga yuko iyi kajugujugu ya gisirikare ngo yari imaze gusa akanya gato ihagurutse ivuye mu gace ka Nakonde yerekeza mu karere ka Isoka, aho uyu visi perezida yateganyijwe gukomeza ibikorwa byo kwiyamamaza, ubwo yahuraga n'impanuka rwose ikomeye cyane mu kirere. Uyu visi perezida Mutale Nalumango yavuze yuko nyuma yo guhaguruka ngo iyi kajugujugu yamaze umunota umwe cyangwa se 2 gusa mu kirere, maze ihita itakaza uburinganire, icyo benshi bakunze kwita control cyangwa se balance, ihita igwa hasi. Yagize ati: "Tumaze guhaguruka, sinzi nimba hari hashize umunota umwe cyangwa se 2, hanyuma duhita tugwa hasi." Nubwo ariko impanuka ngo yari ikomeye, amakuru yemeza yuko abantu umunani bari muri iyo kajugujugu, barimo uyu nguyu visi perezida, abapilote ndetse n'abandi bakozi bose, ngo barokotse, nta n'umwe rwose wakomeretse. Aha ni amahirwe akomeye cyane, kuko ibi ngibi mu mpanuka y'indege rwose ntabwo bikunze kubaho. Nk'uko bisanzwe bikorwa nyuma y'impanuka nk'iyi ngiyi, Nalumango wese ajyanwa ku kigo nderabuzima kiri hafi kugira ngo akorerwe isuzuma ryuzuye. Nyuma y'ibizamini by'abaganga rero, baje kwemeza yuko rwose ameze neza, ubundi ahita asezererwa. Minisiteri y'itangazamakuru n'itumanaho ya Zambia yasohoye itangazo yemeza yuko visi perezida ndetse n'abandi bose bari muri kajugujugu bafite ubuzima bwiza. Iyo minisiteri kandi anashimiye abapiloti, abatabazi ndetse n'abaturage muri kano karere ka Nakonde ngo bihutiye gutabara ndetse no gufasha nyuma y'iyi mpanuka. Nk'uko mubibona, amashusho ndetse na video zakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga zirimo ziragaragaza iyi kajugujugu ya Zambia Air Force yangiritse cyane, irambaraye ku ruhande nyuma rwose yo kugwa. Amakuru y'ibanze aravuga yuko bishoboka ko iyi kajugujugu yaba yabanje gukubita ishami cyangwa se igiti mbere yo kugwa, ariko ubuyobozi bwa Zambia bwatangaje yuko impamvu nyayo y'iyi mpanuka itaramenyekana. Hashyizweho iperereza rizasuzuma ibisanduka by'iyi ndege kugira ngo rwose hamenyekane icyayiteye cy'ukuri. Iyi mpanuka kandi ibaye mu gihe Zambia iri mu bihe bikomeye byo kwitegura amatora rusange, aho ibikorwa byo kwiyamamaza birimo gukorwa hirya no hino mu gihugu. Nubwo iyi mpanuka kandi yateje ubwoba bwinshi mu baturage, kuba visi perezida n'abari kumwe bose bayirokotse, iyi nkuru yakiriwe neza n'Abanyazambiya ndetse n'abakurikiranira hafi bya politike y'iki gihugu. Kugeza ubu ngubu ubuyobozi bwa Zambia bwatangaje yuko iperereza rigikomeje, ndetse biteganyijwe yuko rizatanga umucyo ku cyateye iyi mpanuka ndetse n'ingamba zizafatwa kugira ngo impanuka nk'izi ngizi zitazongera kubaho ukundi. Ngayo nguko rero, ibi ngibi byabereye mu gihugu cya Zambia, ndetse visi perezida uri muri iyi ndege rwose akaba yararokotse, na bagenzi be bakaba bavuyemo amahoro, nta n'umwe wagize igikomere. Mbabwira, ibi ngibi ntabwo bijya bikunda gushoboka ko indege ikora impanuka ivuye mu kirere ngo irinde barara hasi, abari bayirimo bose basohoka amahoro, nta n'umwe rwose ukomeretse. Aya rero kuri bano bantu bari muri iyi ndege ni amahirwe, ndetse rwose barusimbutse rutarababona. Mbabwira ni kare gaciyemo. Iyi ngiyi ni isoko y'amakuru, naho njyewe wagezeho nitwa Mwinyabari Obedi nk'uko bisanzwe. We lift our voices high, praising God on high. Kugaira kore kugaira Yesu wanjye. Kora subscribe, like, share na comment kuri channel yacu.